Nigwiragenda, yeah, yeah, nigwiragenda, get down, la, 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 get down, la, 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 la. Gifarasi, farasi, farasi, falasi, falasi, falasi. Como qui falasi, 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 falasi. Chee! Yes, what's up my people, ni Orfe Bayo nk'ibisanzwe, ni Irebe TV, ni kwa kunze ukatayimanukira ukatayikandira subscribe usimbukira kuri page ya Facebook na Twitter na Instagram, ni Irebe TV. Ngahita nkugeza muri Daily Play umunsi ngandi kumwe n'umutipe rero uyu muji ewa Davis D yagukubitiye deda kuzanira mic noneho ifarashi binagiye kubiduhuriza ngo tuve ukuntu bivamo. Ikaze me. Yes, bro. What's up? Yeah, man. You look good, man. Asante, bro. How do you Thank you. By the way, mbere yo kugira ngo ikindi nishimiye ahantu nice place, bro. Yeah, thank you. Urasa neza cyane. Kuri kubibona nyine shine boy in the building, sugar man, big man, mwana abantu. Mwana kuri excel. Hey. Don't forget it's a fresh shine boy in the building, sugar man, big man, mwana abantu. Davis D, ghetto boy, yeah man. Yeah man. Kutogiye ati mama mamaje. Nijya rutegereje. Umwami w'amajyepfo no burya ari kuri. Umwami w'amajyepfo se ntago babizi. Arabizi. They already know. Okay. Tugwa ikaze me, tugwa ikaze muri Daily Play yacu. Ni Davis D uburyo wambayemo abantu. Fashion killer. Fashion killer. Afro killer. Davis D byitse mu gitondo ku kanya iki kitakirutira mu mutwe wawe kikanguka. Ikintu cya mbere mpita ntekerezaho ni akazi mfite mu gitondo. Niyo gutekereza akazi mfite mu gitondo ahita hakurikiraho ndambara iki. Nibyo bintu bibiri. Okay. Mbanza gutekereza aho ngiye kujya ni agakurikiraho icyo ngiye kwambara. Alright. Bakoze cyane kandi nkugeza mu ndirimbo yawe kwanza ngiye kujya mu bindi no kumushika. Ubuze gutya Mike irarangiye gutya abantu bitararangira kidogo abantu bakiri muri yari pa. Yeah. Abantu bakiri kuryoherwa ubu turi gusukuma ku ifarasi. Yes. Ifarasi abantu bashobora yitegereje wayitekereje uti ibi bintu bibuza gute? Ni ibintu maze igihe kinini nkora, ni ibintu maze gutondekanya indirimbo step by step, intambwe zigenda zizamuka. Ni ibintu maze kumenyera, ni ibintu maze gukora igihe kinini. Nabikoze ku ndirimbo zigiye zitandukanye zabanjije zose, ndagenda uko nzamuka bikagenda biba byiza kurushaho, uko nzamutse biba byiza kurushaho. Guhera kuri sexy, gakurikizaho dede, gakurikizaho like you, gakurikizaho micro, gakurikizaho ifarasi. Nyine ni ibintu bigenda gutya. Ni ibintu bigenda byurira. Iyo urebye cover y'intuza mbere ko indirimbo zibanza gusohoka hari umukobwa ku ifarashi. Nyuma indirimbo irasohoka ariko ukurikiye indirimbo wisangiramo gusa ko ifarashi y'abakobwa kubera iki? Ifarasi ntabwo ari abakobwa gusa. Ifarasi buri muntu wese yayicaraho bitewe n'akazi nuko we nyine abishaka. Nta muntu uhejwe ku ifarasi ahubwo avuga ngo ninde principal ku ifarasi. Kuko ukurikiye amagambo ari mu ndirimbo arawuririmba nyine ukagerageza no kwerekana abantu wumva bashobora kujya kuri iyo farashi. Ndi umwami w'abana rega. Okay. Ndi umwami w'abana, ndi muri gahunda yitwa saza abana. Saza abana. Ariyo numvishije yitwa saza gusaza Afrika. Ariyo numvishije yitwa saza gusaza u Rwanda. Ikindi kuri gahunda yitwa saza abana. Rero abana nibo principal. Mu ndirimbo zawe uvuye kuri sexy uyu munsi ukatugere ku farashi, indirimbo zose urazikunda. Ariko niyo ujya wumva ukumva kati ngiyeyo abantu. Indirimbo zanjye zose ndazikunda pe. Indirimbo zanjye zose ndazikunda cyane ko no mu bintu ndwana nabyo muri studio no kuvuga ngo indirimbo nasohoye ndashaka yiruta. Ibyo ni ibintu bya mbere mpera muri studio ndi kurwana nabyo. Ati ni kuntu ndi kuyumva ntabwo isona neza kurenza dede. Ni kuntu ndi kuyumva ntabwo isona neza kurenza mikro. Byangora yo kugira ngo numve indirimbo mvuge ngo iyi ngiyi
ngo niyo numva nakunze cyane kuko hari ukuntu usohora indirimbo ukiri muri studio ariko yagera hanze ukumva wagira ngo ni production bahinduye uko igenda ibahita igenda iryo niko cyangwa uko abantu bayakira ukumva sound yari ifite mbere itandukanye niyo wowe wayumviragaho mu rugo kubera wayumvishije inshuro nyinshi so indirimbo rero burya zose ziraryoha ahubwo nk'eshanu wenda za mbere nuko nguko nabivuga ariko imwe muri rusange yo ntago nyizi reka ugaruke ku ifarashi iyi ndirimbo yandika mu kanya gato uraje kubaza duhereze noza na freestyle gatoya kabisa ariko mu kanya tugufitiye na karaoke y'ifarashi okay cyatubaze na karaoke y'ifarashi tubanze na karaoke y'ifarashi uko bimeze kose ahubwo icyo kintu ntabwo ndi kugisobanukirwa neza ndaje cyumve uko kigiye kugenda tugiye kuguha indirimbo yawe hano urayirimbira muri ekuteri iyo niyo karaoke y'ifarashi kanze numve kuteza nimba zivuga cyane narisi yes hanyuma baze mube DVD hano kwanza hanyuma twigarukiremo manuka neza Breba chaso biginya shi chakula baby nati ya call me daddy ya baby ama kapitali ya daviziko ya unanirwa kuifata ya I'm into you I'ma control your body yeah she said Mr. Kibaka Opeta Kibaka call it the papa Mr. Kibaka call it the papa, beta kibaka, yichareho, wiyitinya yichareho, kuma yichareho, ifarasi yichareho, oh, give up body. Profit yunganya, dekanguhe banana. Ifarasi, falasi. Kuma kui falasi. Mimi na Jody, yeah, Shadina Keti, Chadina Nina. Ifarasi anjiri na stamina, yeah, iri na stamina, na nyerera niguira agenda, yeah. Niguira agenda, get down, la, get down, la, get down, la, get down, la. Oh, give up body, yeah. Profit to yunganya, dekanguhe banana. Oh, give up body, yeah. Profit to yunganya, dekanguhe banana. Ifarasi. Kuma kui falasi. done asante byari sawa cyane narindi kuririmba gute uzabyumva ni ikihe kintu utekerezaga nyuma umaze gukora ino ndirimbo wumvaga amatsiko wari uyifitiye nayo yarameze amatsiko nari nyifitiye nuko izi ni farasi numvaga nshaka ko riba rinini before yuko n'indirimbo iza umuntu wese yibaza ifarasi nyine farasi urabyumva ukumva ni n'indirimbo ibyenetse cyangwa yashyuhije ahantu ibyo ari byo byose ifarasi nyine ukumva ni ikintu kiri buze kuba nka hashtag y'abantu bose y'igihugu cyose muri rusange nkuko nabitekereje ifarasi yabaye hashtag y'igihugu cyose nta hantu hato hasigaye kuri Twitter cyane ku bahanzi bagenzi banjye bagiye batandukanye ku ma group WhatsApp abantu bose ari cyo kintu bari kuvuganaho
naje gusanga ifarasi nyine nk'uko nabishakaga yasohotse ubwayo izina rihite. Mu gihe wateguraga amashusho y'indirimbo yawe hari ifoto imwe yagaragaye kuri page ya Instagram bari kugushira tatuwaje tatuwaje yari iri hano kuri uku kuboko. Hano hariho amatatu menshi ariko aya ngaya yose amaze igihe, ariko iyo tatu iri hano nyine n'iyi ngiyi. Ni inyenyeri nini ifata hano hose nk'uko uri kubibona y'umutako gusa just. Hari inzira hariya hari iyi ngiyi ibiganza biri kuramya muri famiye yacu turabaramye cyane. Turabaramye niyo mpamvu nishyizeho iki kiganza gifite ishapure kiri kuramya. Hano hariho yitwa Beidagon. Beidagon ni ukuvuga ni ijambo ry'ikilatino rivuga ngo shyira icyizere muri ejo hazaza. Tukamanuka kuri iyi hose ni ururabo ubwarwo rugaragara neza nyine. Tatuwaje yarwo ubundi igaragara neza, ariko muri make ururabo igisobanuro cyarwo ni uko ururabo n'igihe rwumye rurongera rugashibuka. Ururabo ruhora ari rushyashya, ntabwo ururabo rusaza. Iyi ngiyi ikaba yanditseho Molayo biva igisobanuro cyabyo ni kubona ibyishimo. Ndi kubona ibyishimo. Navuga ko burya ikintu wishyizeho burya kigendana n'ibyo ubona nanone, cyangwa ibyo wifuriza, ibyo wifuza kugeraho byose bishobora gukubirwa muri aya magambo bashyize ku mubiri. Then hakaza iyi ntare. Iyi ntare mu by'ukuri ni simboli y'umunyembaraga. Intare ubundi ni inyembaraga, ni nayo simbole yayo. Ikintu cy'ikinyembaraga kiba navuga ko simbole yacyo ari intare. Ahanini nicyo kintu bakunze gukoresha. Bivuga ko rero mu byo ndimo nyine ngomba kuba umunyembaraga, nkaba n'umwami nyine mu byo nkora, nkaba umwami wa Afrobeat, nkaba umwami w'ibintu byinshi bigiye bitandukanye, style, nkaba umwami w'abana, nkaba umwami wa everything. Iyo urebye video yawe niho ukora scripts bigenda bite utekereza kuri video yawe? Script tuyiganiraho na bagenzi Bernard dukorana inshuro nyinshi, niyo dukunze gukorana cyane. Ni manager wanjye ndetse akaba n'umujyanama wanjye, akamenya n'ibyo ngomba gukora byose nk'uko bisabwa. So niwe dukunda kwicara tugakorera hamwe script. Nagize amahirwe kuko manager wanjye ibyo bintu ari ibintu azi cyane. Nanjye turahuza, asanga nanjye nuko nguko turi kimwe, imyumvire, imitekerereze. Ugasanga ibyo natekereje nayo yari yabitekereje, ugasanga ibyo yatekereje nanjye nabitekereje, gutyo. Akoze cyane. Reka ture projet ufite muri ibi bihe nubwo bitoroshye bya covid David, imishinga afite niyo? Imishinga mfite ni album yanjye yitwa Afrokiller. Ni album iriho indirimbo nyinshi zitandukanye. Hariho indirimbo bakunze guhera muri 2014 nkigaragaza izina ryanjye mu ruhando muziki nyarwanda. Niho numva indirimbo yanjye ya mbere yamenyekanye, My Sweet, Biryogo, gukomeza n'izindi zose zigiye zitandukanye kugeza ubu ngubu kano kanya. So byose bikubiye muri album yanjye imwe, ndetse numva ko nkeneye gukorera concert. Ntabwo nzabahereza igitaramo cya YouTube channel, ntabwo nzabahereza igitaramo gice ku zindi platform zitandukanye. Nzabahereza igitaramo bari kundeba n'amaso yabo, kuko izo ndirimbo naririmbye zamburiye gutyo, nkeneye kuzibaririmbira kandi nabo bakunze cyane kugeza kuri uru rwego, nabo bakeneye kuzibona nziririmba. Rero nicyo kintu cy'ingenzi kiri imbere, Afrokiller album ndetse na concert yayo igihe cyose twavuye muri covid, bijyanye n'indwara ya covid imaze
gushiraho burundu utari ukuvuga ngo imaze kugabanyuka icyo gihe twese tuzasubira mu buzima busanzwe so rero konseri nzi ko cyangwa konseri ntekereza zabe iri mu za mbere zikomeye hazaba harimo izaba ari n'iya mbere by the way ni konseri ya mbere itangiye gutegurwa ubu bo muheruka kumbona ndi muri press conference ubwayo kumurika izina ryonyine ry'indirimbo so wibaze rero bizakurikira tuba twemerewe gusubira muri konseri cyangwa gutarama karite ya video karite ya audio babonye karite y'uburyo ibintu byahitinze karite niyo bazongera kubona kuri performance bazavuga ati uyu muntu waririmbye dede ko kazi no kuri performing umuntu waririmbye micro azi kuri performing aririmbye ifarasi arabizi umuntu ibi navuga ndashaka kubereka icyo nshoboye kuri ntabwo ari ubwa mbere bagiye kumbona ariko bizaba iby'iri gitaramo cyane urakoze cyane David utekereza iki kuzibona uri umuhanzi mpuzamahanga nubwo dufite abahanzi benshi ndetse kugira ngo arenye imbibi ibintu bikorwa ni ibintu byinshi aya ni amadetails menshi agiye atandukanye kugira ngo ube umuhanzi uri international icya mbere ni creativity burya ni igukura mu bandi ikagutereka ikagushyira iruhande ku buryo buri hariya tuvuge irange riri hariya ridahuje n'andi marange yose uba uribona iki ni cyo kintu cya mbere gikenewe ku rwego ruri international ibintu byawe kwambara kwawe ibintu bitandukanye ibyo bintu byose ndetse hagakurikiraho n'ubujyanye n'ubushobozi kuri uriya ruhando mpuzamahanga ubushobozi buragira ndetse no gukora cyane nyine birenze uko wabitekerezaga birenze kuvuga ngo mbonye akanya reka njye muri studio ugasanga kandi n'akanya no kuvuga ngo ubonye akanya ugasanga ibyo wari uhugiyemo nta hantu bihurira n'akazi wari ufite n'akazi ukora muri make ugasanga akanya ubonye gatoya kameze nka pause niko ugiye gukoramo akazi kawe kanya rero ibyo ni ibintu byose uba ugomba kugenda ugira ukamenya ko ahantu imba wari uri mu bisimba biringaniye ugiye kujya noneho mu bisimba by'inyembaraga rero uba ugomba kuhagera nawe uri umuntu uri tafu nicyo kintu cya mbere gikunda yakoze cyane David Still umwana w'abana so reka tutamwinjiza muri true story yacu y'uyu munsi naho David Still atubwira inkuru yamunejeje imba ku mutima atajya apfa kwibagirwa mu buzima bwe niyamubabaje David Still inkuru yambabaje se ntabwo nyibuka cyane ariko inkuru zanshimishije ni nyinshi ni ibintu byinshi nk'ugiye navuga ubwa mbere numva nkora ku mafaranga menshi yo mu muziki ntabwo nari mbyiteguye nari ndi mu rugo bisanzwe nk'uko iminsi yose ibisa bya bindi uba uvuga ngo ntabwo bizakunda izi saha ntabwo biragira gute na gute ukiri kubite nyine uvuga ati bizaba ariko ntabwo uzi nyine igihe bizabera utaramenya ko niyo time byaba wenda urugero bikabivuga gutyo so ukumva telefone iguhamagaye from nowhere iri kukubwira amafaranga nyine nawe uri kumva by the way ni ukubanza ugahura nabo barampamagaye mpura nabo turaganira turavugana ibintu byinshi dutera urwenya sasa turashaka ko dukorana muri ubu buryo turashaka ko dufasha muri ibi n'ibi imbaraga zawe turazikeneye kuri iki n'iki nyine ukabyumva ukumva uko bimeze ariko nyine byagera ku mafaranga nabyo nari mbyizeye ko bibaho bigomba kubaho cyane ko brand yanjye maze kuyizera ko ari nini ariko nyine for the first time cyangwa bwa mbere gukora ku mafaranga nyine biba
biba biri ukundi kuntu hari igihe usinya contrat wumva utazi ko ari iyo gusa nakubwira umwaka byabereyemo ariko amafaranga ntabwo nayakubwira ikintu cyatumye kwaguka ukagenda byabaye mu 2017 niyo mafaranga ya mbere ntabwo nayavuga ntabwo nayavuga ariko ari hagati ya miliyoni 10 gutya ari aho ngaho ntabwo arengamo aho ni amafaranga wari wakiriye mu muziki bisa nk'aho ari ubwa mbere kuri wowe byari ubwa mbere kubona ubu ngubu aho bigeze ntabwo bikiri igitangaza ukiyafata wumvise umeze uti nicyo ese wihutira kuba wakora uri ucyumva ko ufite amafaranga nk'ayo nuko n'ubundi ikintu numvishije cya mbere numvaga nkeneye kuyakoresha n'ubundi no gusubiza aho mu byo nakoze mu byo nakoze byatumye mba gutyo ikintu nahise ntekereza ni video iteye ubwoba nicyo kintu cya mbere nahise ntekereza no guhindura look yanjye nkaba nyine umuntu umerita ibyo bintu nako uri hejuru y'ibyo bintu nimba binakubaho ugomba kwereka abantu ko ibyo bintu nyine bibaye kuko babimeritaga ubuzima buba bugomba guhinduka imyambarire yawe proje zawe zikaba nyinshi nk'umuntu nyine ukeneye kugira ikindi kintu ahita akoraho nahise numva ko hari ikintu ngomba kwita nongera muri kariyeri yanjye bitandukanye wenda ubu ngubu maze kumenya uko mbikora maze kumenya byinshi bitandukanye ariko aho ngaho nari nkeneye n'abajyanama kugira ngo nyine wenda ntashora ahantu habi ariko byari byiza cyane pe numvishije nishimye cyane ko ndi gusinya iyo contrat ntaranaca mu zindi gahunda zo hasi ngo amakonseri matoya ngo bampe ya mafaranga make nkumva ntangiriye ku mafaranga angana gutyo byabaga nyine ntabwo nari narigeze nyabona ahandi hantu cyangwa numva umuntu ayampa ngo kuko ngo wankoreye iki ngiki cyangwa kuko wankoreye wenda nka devi y'inzu cyangwa iki nabonye kubera umuziki rero byari ikintu gikomeye kuri njyewe cyane Sili Davis D tukiri kumwe kandi temugeza muri basaza yacu uyu munsi nawe yumva ikibazo rimwe akahita agisubiza mu masegonda 10 mu masegonda 10 Davis D uramutse ubyutse ugasanga utarigeze ukora umuziki ugasanga ufite imyaka nka 12 wakora iki ifarashi itarabayeho mike itarabayeho ugasanga byari inzozi nsanze mfite imyaka 12 ugasanga wararutaga ubuzima bwose waciyeho utagezeho nakwiga kumva nta kindi kijyanye n'iyo myaka sibyo kwiga urakoze Davis niba uramutse washyize imiruwari hano imbere yawe ni ikihe kintu wakwifuza guhindura ku mubiri wawe cyangwa wakwiyongeraho utu ingoyi wowe dukora natwongera reka dukora ntabwo uri kubibona natwongera dukomeza Davis D reka turebe big dream kuri wowe wisobanura ute kuri wowe inzozi kuri wowe n'iki inzozi ni ikintu kinini cyane inzozi ni future inzozi ni ubuzima ni imibereho inzozi ni imibereho itari n'iyawe gusa ni imibereho n'iy'abandi bazagukomokaho bose inzozi nziza rero ni nko kuba ni ubutunzi nko kuba ufite zahabu kandi igomba gutunga abazagukomokaho bose n'abandi bari around yawe inzozi zawe iyo zigenze neza iyo uzikoze neza bajya bavuga ngo umugisha ariko ujyana n'ubu ni umugisha wahuye n'ibikorwa cyangwa navuga
umugisha n'ubwenge bwawe umugisha n'ubwenge bwawe naho amahirwe n'ibikugwaho ubwo rero nimba inzozi zawe zifite umugisha zifite ubwo bwenge ukazigeraho ni imari ikomeye ni imari irenze na zahabu kuko hari igihe usanga umushinga ufite ari uwo gucukura wenda izo zahabu kandi ukawugeraho izo ari zo nzozi zawe cyangwa inzozi zawe ari uko uzaba ufite nk'icyogajuru cyangwa ufite private jet cyangwa ikindi urakora cyane kugira ngo ubigereho so rero inzozi ni imari urakoze cyane turi no kugana ku musozo mu kanya gato hari ahantu dushobora kuza turi buhere mu kanya ku ndirimbo imwe urazigenda uziduhereza muri freestyle gusa kugera ku ifarashi yes aricyo nta kibazo kabisa duhere kuri sexy A Superman need a superwoman. Guy, you gon' make him my day shine. Uko nkubonye umutima uratera. Eya, eya. Umukobwa w'inzozi narose. Ni wowe utuma mbyina break dance. Yeah, yeah, yeah. Kibyanjye ni ibyanjye, yeah. Habanje nabanje, yeah. And nobody can talk, nobody can touch, baby like a dede, yeah, yeah. Dede, dinga dede, ngongoro ya dede, nyingwera munje nyine, jenyine, jenyine, yeah. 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 Nguri free wajya ushaka, yeah. Wakora icyo ushaka, I know you respect me, yeah. Ninjye ukumara umusonga, ngurabizi imvura ndayigusha, yeah, yeah. Uranyurwa bigatinda, yeah. Nobody do like me, nobody do like me, girl. I never seen girl like you, like you, like you. I never seen girl like you, like you, like you. I got you, babe, you got me, baby. I got you, babe, you drive me crazy. I can't deny, baby, you my lady, yeah. Baby, you my lady. Fun, girl like you. With a fun, boy like me. You mean everything to me, girl. Yeah, yeah. Ni wowe wampaye ubuzima bushya, yeah. Funguye amaso wanyeretse ibintu bishya, girl. Umweru kumbi wowe ni wowe mbona gusa, sinzi icyo wampaye, baby, yeah. Baby girl, you wanna be a star, yeah. Byoroshye nko kunyunguta bombo, ndabizi ko wambwiye, yeah. Kumugabo ungana nkanjye natamarira, ngaho fata microphone nigaragaze, garagaze. Iri ku maguru nawe irarekeye, ndashaka kumva mama akarwi kawe mama, ngurangurura mama, sinkujajinga yo. Ni gute badman nkanjye ungenza utya, girl, oh ungenza utya. Innocent face ariko you bad, oh you know you bad. Sugar man, big man, umwami w'abana, girl, oh. Wita umwanya pretty girl, ndaguha micro, oh, oh. Shyire kuri iyo mpande eshatu, bebe. Yeah, yeah. Biginyashi, mama chakula, baby nati, ay, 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 ay. Call me daddy, yeah. Baby, I'm a kapitari, yeah, yeah. She say, Mr. Kiboko, Bita Kiboko, call it the popo, yeah. Mr. Kiboko, Bita Kiboko, call it the popo.
mimi na Jody ichara, Shadi na Kate ichara, chari na nini chai, farasi yanjye iri na stamina, yeah. Iri na stamina, nanyerera nigwiragenda, yeah, yeah. Nigwiragenda, get down, la la la, get down, la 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 la. Gifarasi, farasi, farasi, falasi, falasi, falasi. Kuma qui falasi, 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 falasi. Chee! David. Yeah, man. That's my boy, man. Yeah, man. Iyo uvuze ijambo Igishegu kuri wowe urisobanura gute? Igishegu ntabwo ngifite ubumenyi bwinshi. Igishegu sindakimenya neza nanjye cyari. Ko bari kuba banze se muri urukundo rwo kuririmba indirimbo zirimo ku nabikubwiraho gutera Igishegu cyangwa sorry izo ndirimbo zimeze gutyo ntago numva ko ari cyo gihe cyo ko bavuga ngo izi ndirimbo ngo zimeze gutya kuko kera habaye ibirenze izi ngizi. Sinzi impamvu rero aka kanya aribwo izo indirimbo sinzi n'ikindi kibazo ni ifarasi, mikrofone, Igishegu kiri hema aho ngaho. Iyo umuntu ayicayeho kuki ubundi zicaza abakobwa gusa nazo abahungu? Abahungu nabo bazicara nawe ushaka wayicara ubishaka. Ese ko isi yihakana ntabwo uzongera kugenda ku ifarasi se? Ntabwo ndayijyaho. Nta nubwo urayijyaho. Ifarasi njye nayigiyeho rero. Ifarasi muri makeya ni inyamaswa iheka abantu ikora akazi ko gutransport. Ni transport muri make. Ni nkuko wagura imodoka, ni nkuko wagura iki. Ifarasi ni inyamaswa abantu baje gusanga ko ikora ako kazi ka transport ko gutanga umunyenga. Rero sinzi impamvu bavuga gutanga umunyenga kari ikibazo. Ariko byumva ari sawa. Reka tugushimire. Murakoze cyane nawe. Yari Davis D umwami w'ama Umwami w'amajyepfo, baby when I handle your matter, kuri sound zirenze nk'izimbata, my baby don't worry the fit is soundproof, yeah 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 yeah, ndaba famous, yeah muba neighbors, ndaba famous, nukomeza kuvuga izina ryanjye, yeah. Umwami w'amajyepfo kubivuga ufite ikibazo. Right, so yari David yarakoze cyane. Irebe TV ko subscribe ukahita ubona ukasuka ibitekerezo kwa kundi ndabashimiye Replay dukundi yo mutureba. See you.